Rukara ubundi yari umusirikare w'umwami ku ngoma ya Rwabugiri, ku ngoma ya Musinga. Rukara yari umusirikare ibwami, afite imitwe, afite uruyenzi, urukandagira, bemeranzigwe, abakemba. Iyo yari imitwe yakoranaga nayo. Rukara rwa Bishingwe rero yavutse mu Gahunga hano, ni mwene Bishingwe, nyina Kavumbi, nyina Kavumbi ariwe nyina w'ivubi hano. Je ndi umwuzukuru. Rukara rwa Bishingwe yari ibwami, noneho haza umuzungu Rupiyasi, ariwe Rugigana Pole, aza ibwami gusaba umuntu wamuyobora mu Murera. Baravuga bati: "Umuntu uri hano ni Rukara." Kandi Rukara ubwo nubwo yari afunze, yari afungiwe ibwami, bavuga ko yasuzuguye umwami, umugabekazi. Baramba bamufunze, bati: "Rukara ari hano ariko arafunzwe." Umwami ati: "Mumurekure, ajyane umuzungu amugeze iyo agiye mu Murera, kuko Rukara niwe uhazi." Banarazanye, ubwo bari inshuti. Bageze hano mu Gahunga, umuzungu asigara i Rwaza, niho bari bafite, niho bari bashaka kubaka kiliziya. Ari hano mu Gahunga naho bateganya kuzahashira kiliziya. Umuzungu rero ubwo yamenyeshe Rukara igihe azazira mu Gahunga, araza, barabana, bakavugana neza. Ariko nyuma haza kuzamo abantu, n'umuzungu ahindura kamere, agaca imanza, agatumiza ku bantu bakamujyanira ibibazo. Kandi icyo gihe imanza zacibwaga n'umwami, ngira ngo. Imanza zari iz'umwami na Rukara yacaga iz'iwabo. Umuzungu akivanga muri izo manza, agera igihe noneho amutumaho, ariko bakabwira Rukara bati: "Umuzungu ari guca imanza z'abaturage." Atuma kuri Rukara. Ubwo hari ikibazo cyari cyaje ku muzungu cy'uwitwa Bitaha Urugamba, ni muramu we. Bitaha Urugamba ni umugabo wa Nyirasugi. Nyirasugi ni mushiki wa Rukara, ni umukobwa wa Bishingwe wa wundi. Nyirasugi wumva ko inka zitabarika, bateye umujugujugu aho uguye barizo nkabagarura. Bitaha Urugamba rero arega Rukara ku muzungu ngo yanze ko kurongoranya. Iryo jambo urarizi? Yego. Ngo yanze kumurongoranya inka yakoye, ngo Rukara Bishinga ubwo yaramaze igihe apfuye. None aje kumureba ku muzungu ati: "Yanze kundongoranya." Rukara nyine aravuze ati: "Ntazo ndaguha, cyo warazisabye, si ubukwe Bishingwe." Umuzungu amutumaho, Rukara aranina. Amutumaho kabiri, aranga. Amutumaho gatatu, Rukara aranina. Rukara ageze aha aravuga ati: "Ariko ndakomeza kunina kugeza ryari?" Afata abahungu barabatuma, batuma ku nshuti ze zo hirya no hino. Afata Karaya aramutuma, afata Jakera aramutuma, afata uwitwa Ndagijimana, ni naryo zina rikomora nawe ni umuhungu we, arabatuma bajya guhamagara abandi bantu. Baraza, bakora inama, ati: "Umuzungu ari kunshaka." Kandi umuzungu icyo gihe yari ateye ubwoba, yari asa n'umwami. "Umuzungu ari kunshaka." Batari gushakira iki? Abatereka inzoga, baranywa, aravuga ati: "Nyamara umuzungu ari kunshaka, kandi abantu bamwe bari kunsheta. Umuzungu ntabwo ndakiranuka nawe." Nuko arababwira ati: "Icyakoze ndamutse ngiye, dore muri hano muri abagabo, muri abana banje, muri bene mama, nkagenda ngapfa, umuzungu akamperana, ntimukanterekere." Byarabaye, baja mu mihigo, bavuga imyato. Barangije bitaba umuzungu hano hitwa kuri Nyabyungu, hari n'ikiliziya cya paruwase Gahunga. Baragenda, baramanutse. Umuzungu nawe yumva abantu bari kumubwira ati: "Abarashi baramanutse." Umuzungu araza, abwira Rukara ibintu byitwa iyambu. Iyambu ntiyari mbi, ariko iyambu yagizwe mbi nuko abimubwiye n'uburakari afite. Rukara ntiyarazi iyambu. Nuko Rukara aramubwira ati: "Iyambu uriyamburira ari wowe." Ati: "Njye mfite abana." Ati: "Kwamburwa abana bafite ntabwo byashoboka." Umuzungu ati anasema nini? Abaza umusemuzi yari afite umusemuzi witwaga Pauline, niwe wari uzi Igiswahili. Undi aramubwira ati: "Ari kuvuga ngo uriyamburire, ngo afite abana, ngo ubu ntabwo ufite." Umuzungu baramufashe, barafatanye, baragungiranye, barafatanye, bikubise hasi, ariko Rukara amurusha ingufu, aramufata. Umuzungu agashaka ko arakubita ikofe, ashaka ko aratera umugeri, undi yamuziritse. Nuko ubwo bantuza abakemba Ruyenza bameneza bari bahagaze bari kurebera, ariko bava mu mugabo witwa Manuka, atari ko turi kureba iki? Araza n'ingabo, amukubita icondo. Icondo, urabona akantu kabyimbye inyuma y'ingabo? Ingabo urayizi y'isuri? Yego. Akantu kabyimbye inyuma ni icondo. Ari kubita hano aha, ngira ngo aha ajya hitwa ahara baravuga ngo ni mu gihobe. Amukubita akubita akubita umuzungu. Umuzungu. Amukubita ingabo, umuzungu agira atya ararekura, agwa hariya. Rukara arahaguruka, amutera icumu, aba aramurambitse. Rukara arivuga, arivovota, nuko ahamagara ingabo ze, ziraje, arabamba bose, barabakusanyije. Ataravuga ati: "Va rero, uyu ni umuzungu nishe, ntabwo twabino ngo bishoboke, babamara, tugende." Barazamutse rero, banyura hano, urabona ibirunga hagati y'iki kirunga na kiriya kirunga cya Sabyinyo na Gahinga. Bambukiraho, baragiye muri Kongo. Yaboraga mu ijomba, ntari ndungutse. Rukara mugezeho ati: "Ntarikoze," ati: "Umuzungu namugaritse," ati: "Gutya gutya." Amubwira uko byagenze. Undi ati: "Guma aha ngaha." Rukara arahabaye, ariko yumva ari gutekereza kuza mu Rwanda, mu gihugu cye. Arahabaye, aramubwira ati: "Njye ndatashe." Araje, aje kwa Birahira byampimuye, muramu we, yari muramu wa Rukara. Byari byoroshe kugira ngo bafate inzoga yanywaga yitwa Nyiragatare, bayijyane, bayigeze aho ibufumbira, ayinywe, ayibone. Bakajya baragemura inzoga, none bakamuha n'amakuru. Baramubwira bati: "Ariko twumvisha inkuru, niba ari Yaracitse. niba ari nziza, twumvisha inkuru ngo Ndungutse yari hano muri Cyeru kuri Rutangira." Bati: "Twumvishe ngo yimye, kwima, kwimikwa, twumvise ngo yimye." Ati: "Ndamuzi." Ati: "Uwo mugabo Ndungutse turaziranye, tuziranye ibwami." Ati: "Akunze kwigira umwana w'umwami," ati: "kandi ntabwo ari we." Bati: "Yimye rero, yabaye umwami wa hariya muri Cyeru, aho muri Cyeru." Rukara ati: "Reka ngere muhungire, njye kumubwira ibyanjye, wenda hari arampagatira, nta muzungu uzankoraho." Baraje, banyura hariya za Gisoro, baramanutse, banyutungutse za Butaro, baraje bageze aho kwa Ndungutse. Rukara aramutsa Ndungutse, amubwira ibyabo. Undi ati: "Ndabizi." Ati: "Ndaje rero ngo umpake." Ati: "Ubu mfite muri iyi minsi," ati: "undinde abazungu." Undi aramubwira ati: "Ndabakurinda rwose." Ati: "Humura, humura, Rukara rw'igikundiro, humura." Rukara aragiye, mu gitondo baja ku Kibuguzo rya jambo, ararizi ko bari kumugambanira. Barabuguza, hari abantu benshi nyine, ni nka ibwami. Barabuguje, Rukara arebye mu bikingi by'irembo, abona umuntu winjiye usa na wa mukozi w'abapadiri upahuru shingwa. Ati: "Wangurishije." Ati: "Bya bindi birabaye gute se?" Ati: "Dore ibyo nanganye nabyo ngibi biraje." Pawulo araza, aramusuhuza. Rukara amwima intoki, umukozi w'abazungu. Akibivuga, Ndungutse ntuza Pawulo aramuhobera, amuhobera, Rukara aramwikura. Agiye kubona, abona ingabo zahageze nyinshi, zagwishije, zaje. Ingabo rero zarimo abantuza, abasirikare b'Abadage n'Abanyekongo. Bafite imbunda ubwo? Bafite imbunda n'ibinkoni n'ibirindembo. Baraje, baramufashe, baramukomeje, bamwambitse ibintu by'iminyururu, ubundi ni iminyururu, barabimwambitse. Rukara ati: "Ndungutse, sinakubwiye ko wangurishije?" Undi rero ubwo amubwira utugambo twa nyirarureshwa. Rukara bagize aca akubura impuzu, aramuhenera, tuzapfa uragapfa utimye ndi umucyaba. Ni naho havuye ijambo bavuga ngo abacyaba ngo ni abateramwako, kuko uwo Ndungutse nta cyumweru cyashize nawe numva ngo yapfuye nabi, nawe bamwirutse n'amacumu, bamuterera amacumu iyo hagana za Nyabugogo. Rukara baramushoreye, bamuzanye mu Ruhengeri hariya igihe cy'imanza, ariko batuma ku bantu bacu hano bamukomokaho. Baramanuka bamanukana inzoga. Inzoga ni nyinshi. Baragiye, bageze aho urubanza rurabera, Rukara bamucira urubanza. Nibwo umuzungu witwa Razima amubwiye ati: "Rukara, wishe umuzungu, twagufashe wishe umuzungu." Rukara ati: "Naramwishe." Ati: "Umuzungu naramwishe." Ati: "Kuko ntawe mbyigoragoraho." Bati: "Si none ntabwo uhakanye?" Ati: "Ntawe mpakanye." Ariko hakaba hari abantu bari baje babatemwe bo kumushinja. Haza Biganda, haza Ruzirampuhwe, haza Ndangizi. Baraza baravuga bati: "Uwishe umuzungu ni Rukara." Rukara tumva rero wa muzungu we, dore nishe umuzungu, nanjye ngiye gupfa, ntuzankorere ku bana, uzandikira abana babeho kuko turishuranye, ntuzankorere ku bana. Umuzungu arabyemera. Nuko Rukara aba aramusabye, atumva rero wa muzungu we, dore ngiye kunyongwa, kuko umuzungu aramubwira ati ngo tugiye kumanika tukurase. Ati yampaye nkabishima, ati ngiye gupfa nk'imbwa, ngiye kugwa mu kimaniko. Bati: "Rero wa muzungu we, nshakira inzoga." Umuzungu baragiye baratumije, batumiza urwagwa, barayizanye. Rukara arayitegereza, arayisoma, arayicira, ati: "Wa muzungu we, nabaho sindanywa kigombe." None se turamuhiye? Baragenda bazana ikigage, anacarakire, baravuga ati cyo nawe yagisomye, ati ntabwo nzi guhegeta ibivuzo. Bati: "Ubu aranywa iki?" Aramubwira ati: "Buriya abarashi bazanye inzoga inkwiye." Zibatya bazana inzoga, baranywa, aranywa. Nuko abaseza ati: "Ruyenzi murabeho, bemera zigwe murabeho, bakemba murabeho, Ruyenzi." Nuko arangije Rukara arakomeza inkota akayishumangira. Yari umuzungu. Barirutse, abandi bose barirutse, bati byaharikomeye, bati yishu undi wa kangahe? Barirutse. Noneho ngo hari umuntu banavuga ko ari umuzungukazi, yirukira mu nzu. Hari inzu yari yubatse y'Abadage y'amatafari ahiye, aja mu kirahure cy'inzu ari kureba ibiri kuba, arasira umwe, ararasa amasasu menshi. Arasa na Rukara, Rukara arapfa. Byafashe umunsi, abantu bose bacitse urukendero, bati yabamaze. Sinzi ukuntu bageze bari kunganya, abasirikare baraza basanga Rukara yapfuye. Ubwo bamuvana kuri wabo wa musirikare wabo, baramutwaye. Rukara nawe baramutwara, aho bamushize simpazi, nta hantu bamushinguye ngo tuhamenye, ntaho. Ubwo baramutwaye, niba ari mu Budage, niba ari mu Bufaransa, niba ari baramushinguye mu Rwanda, ntituhamenye, si ntawe tubizi.